Agoronome ni nibo bajyanye. Nuko. Muze, ndabona warahuye n'ibiza bijyanye n'iyi nzu koko. Uti wari wegeranyirije amafaranga. Yegeranyije amafaranga y'inkunga. Bajyaga bampa. Bajya baguha. Nkagabanya. Ituruka ku Nkagabanyaho ambeshaho, ayo turya, andi noneho ngashyira hamwe ngakundikana. Ngeze aha ndavuga nti umva, aya mafaranga atubeshejeho, none reka nyakure Inzu mu yari nzu. ihari yari yaguye. Reka nyakure mu inzu. Hari inzu yari ihari Noneho yaguye. Ni inzu izajya iba urwibutso, umuryango wanjye uzajya unyibukiraho, n'inshuti zanjye zijye zinyibukiraho. Mbese ni izaba umurage, nzabasigire inzu y'umurage. Niko nabitekerezaga. Ibihuye ni byiza gutya. Nuko niko nabitekerezaga. Ariko inkunga baracyayiguha? None dore barayimpa. Ningize. Iyo nkunga niyo itugize, niyo itumye tubaho. Ihabwa abasheshe akanguhe. Abatishoboye, ihabwa abatishoboye. Ingoboka. Urwego rw'abasheshe akanguhe se rwo rukugeraho? Reka da. Kada. Ni iyo nkunga gusa.